waba wifuza sale nziza yo gukoreramo ubukwe, inama cyangwa ibindi birori bitandukanye, gana Inzozi Park. Ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe? Muri Inzozi Park Bar Restaurant tubakirana ubwuzu. Muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka decoration, sonorisation, kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe, inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Tunatanga serivisi ya food catering ahariho hose. Izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi. Inzozi Park dukorera i Gahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Merez. Inzozi Park. Duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 932. Annette. No. Se imusiko waryamiri. Narambuze ibitotsi. Mwana nkawe wabona ibitotsi ati. Mfite ikibazo cyambujije gusinzira. Iki kibazo se uhorana ibibazo? Nta kibazo cyane sukizi. Na n'ubu ngubu ntabwo ndatuza. Kuva nawe uramugabo. Kuri ya mugabo rero nubwo uvuga ngo waramubuze, nusiko wagiye rimwe ugatuza. Kuri telefone niba umuhamagara ntakwitabe uzongera usubira hatoye nyine urebe ko umubona. Naho byo kuvuga ngo ufite ikibazo, no se ubundi ikibazo cyamarwa no kwigunga cyangwa kurara udasinziriye. Ntabwo si mama. Wamara uje nkasubirayo. Uyu munsi se? Karibu. Oh, nana uraho. Yambi. Karibu. Urakara ariko Ntabwo nanje ndakaye. ndakubona rwose. Ntabwo ndakaye rwose humura. Sanze nanjye ndimo ntunganya utuntu hano. Mu kanya ndaba ngiye. Ndabona agasuku kamereye nabi cyane. Umeze uteze? Ndakomeye. Kigali kuguye neza. Irabuzwa n'iki se ko ibintu byose bikenewe bikarisha nanjye mbangeze. Kanjye nifubitse kuva mu gitondo. Imbeho iri hano iri kubuza abantu amahoro. Urakeye? Akoze. Shamana yanjye iyo turi i Kigali tuba dufite amahoro, tuba dusa neza, ikirere cyacu kiryoshye. Uzi ukuntu noneho warushijeho kuba inzobe. Ahubwo ndabona ari kungira igikara. Oya sha, si ukuntu usa. Umeze neza ariko. Sorry. Urwaye cya grippe. Nkorora nabi no mutwe. Umva rero urana sheri wanje. Ikintu ngwamagariye. Najya gutuganire. Tujye inama kandi twumvikane. Ntihabemo ibintu by'amahane, urabizi ko nge nawe duhura ducagagurana. Ariko uyu munsi nibura tugire gute. Dana rero umukobwa wa mama. Reka mbyite gutyo. Mbabarira. Urabona Leo, mu by'ukuri nakubwiye ibyanjye nawe. Sibyo? Kwema rirete se ndagukira. Erega ntabwo mbundi ndwana nuko ari wowe wabinteye. Komeza umbwira ndiga ndikukumva. Nshuti yanjye, ndifuza ko Leo umbabarire umwikoremo. Leo, hari undi mutipe w'umubogari pe wa wundi wateruye ibyuma, kumukubwira n'amagambo ni ibintu bese nta wumva ko byoroshye, ariko umwiboneye n'amaso yawe wavuga uti rwose mama yera uyu nguyu ndemeye. Umbabarire bari we tuzasimbuza Leo umwihorere. Umva reka nkubwire, uzi ko ari niyo mpamvu nohereje umwana wanjye muri Amerika kugira ngo nisanzure Leo mukoresha ibyo nshaka, kuko numva ni byose byanjye nkuko nabikubwiye. Umbabarire unyumve kandi rwose ni icyifuzo mfite, tudashwanye tudatonganye. Umbabarire ukabyara Uretse gato wohereje umukobwa wawe kubera Leo. Si yase mubeshye se.
nase undi kwajya guca ku ruhande wumvaga ndi ubuyoberwe ko acishamo akakozamo. Umutima wakomeje kumbwira gusubirayo nkajya kumureba. mbere nkubwira neti nk'uko nabikubwiye abana b'abakobwa muragorana ngiye no gukomeza uvuga ngo wagiye gushaka umuntu w'umugabo nose undi umusanga ku kazi umusanga iwe. Nkuko nabikubwiye iwe ndahazi rero numvaga nasubirayo kuko wenda n'uwa muntu nkuko nabikubwiye hari umugabo babana niba ari umugabo niba ari umusore basi niyo nasubirayo nkamubura namubaza amakuru wenda akansobanurira niba ari ikibazo yagize niba ari ahantu yagiye kuko ndumva bimpangayikishije amafaranga ni menshi kandi yangira umumaro. Ndabyumva ariko nanone ugomba kujya ugenda witonze niba umuntu yarafashe amafaranga arenga miliyoni zingahe agahita areka kukwitaba wajya kumushaka ukamubura hari n'igihe wajya wereka akakuniga ugasanga urapfuye ntawe ufite uzagukurikirana cyane ko amafaranga burya buri wese yafashe ahita ahinduka. Reka tugerageze bwana nyemerera uyu munsi wonyine. Sawa ngaho ugenda ubanza umese iriya myenda kuko nanjye ngiye kwigira mu kazi kandi stress ntawe uhari nurangiza ubwo uraza kujyayo uze no gutaha hakiri kare. Ndagerageza nawe kare. Sawa akwezi ganira agakapu kari kari aho ngaho. Yego. Ari wi mwiriwe Wonaga ntarabibonaga nyine nawe uri umuntu wasizoya ibara warishyize mu birere wani byose byanje ndiyo mana ariko da ufite n'ishengero uriya muhungu arashoboye. nerega nanjye ndashoboye ese wowe ubona umuhungu nk'uriya ako nawe urashoboye ariko ubundi umwita verote we nawe nyine shyiraho akadomo cyangwa ushyireho akitso dukomeze tuvuge amasigaye ishabutse kurusha mbere. bibaza umuhungu nk'uriya kuri jyewe ungana gutyo umukecuru oke mu izina rya Yesu nabwo ndi umukecuru nyine ku muntu nkanjye akemera nawe akagira gute akashinga agati akumenya ikibuga cy'i Kigali kirimo ubushyuhe kurusha icy'Amerika. none se wowe icyo utazi niki ariko nanjye nabwumvise. yego maze rero nyemerera rero nananyemerera nzakuzanira umutipe umubone cyangwa se nzanda kujyanayo si ngombwa no cyawe ni imitwe rega oya humura menye ko mfite igihe gitoya hano ibyo bintu byose utabikora vuba vuba rega ntawe ujye umenya ko kwihangana atari ibintu byanjye. kandi ndakuzi bihagije nana rero nkubwiza ukuri hari umwana w'umukobwa witwa Jesse arankorera muri business zanjye ndishuwa neza ko azaho Mike aba uwo mutipe w'umubogari wateruye sibyo haje mu ndi muntu oya ariko ntugire ikibazo uwo nyine urumva ibintu byose ni ukudiringa ntabwo ngewe kuko sinzi ahantu aba mbaye mpazi nawe urabyumva nyine yabyuka adusanga ku muryango ariko si mpazi gusa uwo mukobwa arahazi kandi ndishuwa neza ko hatuye ahazi bidatinze amasaha make nushaka kumpa amasaha pe nuguhita mubwira nti tujyane kwa Mike tujyane tugereyo hanyuma ubundi gahunda zikomeze. Mbese umuntu wese yakubujije kuba yakwereka iki urumva nyine habaho ibintu byo kunegirija ngira gahunda nyinshi cyane z'ubuzima na business yanjye bituma ntabitekerezaho sinanakekaga kuzana ariko dore ko wanegirija ko bari kugushimashima neza wari kubuzwa neza ntawe urabyumva nyine umva sinshaka kongera gusakuza pe sibyo urabizi twabanye mu buzima bwiza n'ububi byose tuba inshuti mpaka uba mukuru wanjye mba muri umunara rero reka ntitwongere kuzamo ibintu by'urusaku. yego rata niba ari uwo mukobwa uvuze Tracy n'uwundi muntu uzanyemo ntanabizi abuzanamo bose ushaka kuzanamo igihugu cyose icyambere ni uko ubona tipe wawe ese buriya wizeye ko aruta ndamugutuye mbimbwire neza reka nkubwire ewa nuko nyine urumva ubundi nuko nari namupangiye umukobwa wanjye ngo amurongore ariko nawe urabizi diri twari turimo niwe bundi wakabaye inshuti yanjye aruta Leo umva Leo usibye kara kayobe nyine ko akunda shashagirana n'akayobe ariko kubijyanye no n'igituza n'igikano kora hano ahubwo uzansengerera uzongera umpirindi faranga mungeze mu maboko gusa umva ndamugutuye mbabari mungeze mu maboko gusa ibindi bundi uzabindekera ariko pe ntihari mbabari sinshaka ikintu cyongeye kuncisha umutwe muri iyi Kigali yahumura kuko urabona
umuriro wose nari mfite byo wamaze kumera nk'ubuzimya mu gati rero sinshaka kwagira undi muriro wongera kwaka ntawe uzaka rwose ndakwijeje. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Muravuga ngo ndimo ndagutonganya. Icyayi wagira ngo uragishiririza, ese wafashe isukari ufata ushyira mu isafuriya kugira ngo ubone ukuntu ubona amajyane, nta majyane wari ubonye. Tracy, ibintu bikora neza koko ubu nturi kumbeshyera. Mba numva uri kuntera nk'umujinya, mba nabuze nk'ikintu nagukorera. Mbarabuze nk'ikintu nakora, nta kintu ukora kibe kizima, nta kintu ukora ngo gifatike ngo umuntu abone ngo wakoze ikintu kizima. Why? Ahubwo iso shaka ko nkora iki? Icyayi ubwa mbere waranywe so. We utazansubirishamo kabiri ibyo ndikubwira cyangwa ukizanisha gushaka gutongana nanjye. Talking back to me, that will be your death. Uri kunyumva neza? Nta soni wenda kubwira amakosa ugashaka kuzamura ijwi. Urwo ruhu rwawe wirurata mbona wireba mu kiyo hari uba wigaragura na rutatamura. Uri kunyumva neza? Kumva ndimo ndatitira niko mashaka nko kugira ngo ngufate nk'umungoto wa mukobwa we. Uri muri girije? Tracy, ngaba sinabwo nzongera. Nzakora Umva nkubwire. Basi butanzagiteka neza. Ise kucyari urafashe amandazi unzaniye muri kano kantu. Nakubwiye ati ndashaka umugati urusige breba, ndashaka unshirireho nta nubwo nashaka. Urajunzaniye amandazi unshiriyemo hano. Are you serious with your life? Basi kandi gukurira. Mbongera. Buriya ibintu wigiraga ugaragaza agati Mike mugira uko wiboneye wamugize uri waramugize nk'agahinja kawe nk'agapupe kawe umujyana umugarura kandi I know for sure wari ufite n'ibindi bigabo. Noneho buriya narazaga rero kansikira amatama mukavuga ati kikiri kujyayo. Si ubu nguyu yazi ibyo ndimo. Buriya wari muransikira amatama untuka ku ruhande, right? Amonaga nk'igicucu. And then you are here at my place. Kalma is a bitch. Ubu nibwo nabibona. Ukuntu witwaraga uri hara kwa Mike wigize nkaho ntazi. None ubu urimo hano waje gutambatamba hano. You are crawling to me. Maisha yamekuchachia bibi? Tracy, basi nanjye kamvuga. Ndasabye uburenganzira. Ubu ushaka kuvuga iki? Tracy uri kumvugisha mba numva imeze nk'aho nziza ko namenyanye na Mike. Kandi kumenyana n'umuntu ntabwo umuntu aba yabiteguye. Kandi kuba naramenyanye nawe imbere yawe ntabwo ari ikosa ryanjye, ntabwo ari ikosa rya Mike. Kandi no kuba naramenyanye nawe ntabwo ngize nkundana nawe. Wasoje gutera impuhwe kwigira Nise Mike ko mufite ntamugutwaye waraje n'ubundi uramufite. Basi wambura. None ubu ngubu ubyiri kuvuga byose nibwo ntangiye ubu ngubu nibwo utangiye kwemera ko wari inda ya Mike. Sibyo? Ubundi muri iyi minsi narakubazaga wigira ngo ngewe neva, ngewe hoya, ngewe bino, ngewe biriya. Ubu ngubu nibwo utangiye kubyemera. Basi wigize byemera ko ngize nkundana nawe. David ntago yabyemera. Nge ndi muri investigation se. Am I in an investigation between you and Mike? Liza. Akira ndabizi ko inyota ikwishi gotomera ko gakoko. Kakugwe neza. Mwakoze cyane. Umeze neza se? Umeze neza. Niyegeze. Se ko maso yatukuye. Nazo bese ingora amaso. Ewe. Uwe marinete na ya myopi. Ego. Pole sana. Okay. Ya, buriya rero. Narakwikundiye. Mwakoze. Burya duhurira igikondo. Nabonaga uri umukobwa witonda. Ubona uri umukobwa rwose ufite indangagaciro, ariko nashimye umurimo ukora. Komerezaho kandi uzakira. Uzatera imbere ndabikwijeje.
usibye ko nanjye ngiye kuba umwe mu bantu bagiye kugukiza uri tayari uriteguye yego nkunda gukira ubu akazi kose umuntu yaguha uzi ko kakwinjiriza uragakora nagakora cyane ndashaka kuguha akazi rero nukuri urabukoze akari ko kose wagakora kuko kaba kameze kose gapfa kuba kama amafaranga nagakora ako ngiye kuguha rero kazaguha amafaranga arenze ayo utekereza nzagakora uriteguye mva rero ubu reba hano nubwo ubona nseka ndaseka mbabaye ubu reba hano umutima wanjye urimo urava amaraso numva bikomeye hashize imyaka myinshi ntugire ngo ni na mikeya ariko umutima yaraguhemukiye koko umutima wanjye ntabwo uteze kuzamubabarira yampemukiye mu buryo bumwe n'ubundi ku buryo ntashobora kuvuga ngo ibi hano twakwicara tukageza n'ejo ndashaka rero kumwikura ubwo reka mbaze mbikundire yagize gutya turabyarana tubyaranye umwana aradutererana ni ukuvuga ngo kuva nabyara umwana wanjye w'umukobwa we yanze kudufasha nirwanaho umwana wanjye mu gihe gito cyane ariko gito ndamurera ndamumenya ndamwonsa nyuma yo kumwonsa ndamucutsa nyuma yo kumucutsa mpita mfata imyanzuro yo kujya gushaka ubuzima hanze muri Amerika nditonda ndamuhamagara ntisekana waza ukafata umwana ukafata inshingano ko nanjye ngiye kuba mu mahanga ngiye gushaka ubuzima noneho nkajya mboherereza amafaranga ariko kubera ko yari umuntu udakunda gukora kari akanebwe cyane nta rwose ngasondeke nibyo kari akanebwe ari aho ndashaka gukora adashaka gushaka amafaranga ntashira imbaraga umuntu wananiwe no kujya gukora ubufundi cyangwa ubuyede ngo aterure amatafari agende bajye bamuhemba niyo byaba ari 2,000 amenye inshingano z'uwo yateye inda n'umwana yabyaye sha aragenda arantererana koko nanjye mfata icyemezo cyo kugira gute cyo kujya muri Amerika gushaka ubuzima ngira Imana mbona visa mbona amafaranga y'itike mbona byose mba ndagiye noneho mu kugenda mfata umwana wanjye musigira mama wambyaye mumusigiye mama nawe aza kwitaba Imana kurikire umwana ntagikurikirana ngewe ndi hanze ndi muri Amerika simfite epfo na ruguru simfite ukuntu nkominikana nabo muri make nasize umwana ari muto cyane noneho umugira neza aza kumfatira umwana aramufata aramujyana aramwitaho ntumbaze naje kumenya ko yatwawe n'uwo mubyeyi ariko uwo simuzi ahatuye ni amakuru nanjye nagiye mbwira sibyo reka gira cyane ni inkuru ndende ntabwo nabivamo ngo mbirangize ubwo ngaho nciye mu ncamake iyindi ncamake ya kabiri yashatse kumfungishiriza umwana ni umugabo mubi koko aho sindi bujye muri detail cyane ngereka mubwira I hate the sight of you I really hate the sight of you nta nubwo mba nshaka no guhumekera nta nubwo mba nshaka no kugera ahantu uri kuba uri muri iyi nzu rero I'm suffocating my dear I am suffocating. I'm dying. Ndimo ndapfa. Turikumvikana gutya yose. Ukungana Cicika mubwira ibyo nshaka kumvira nurangiza ugende. Ndavuze ngo ngiye ndimo ndasuffocatinga ndimo ndavunika ndimo ndababara muri iyi nzu. Ntabwo nshaka rero kuwe umbuza amahoro muri iyi nzu. Hano ni iwacu. Bimeze ntabwo nshaka kubura amahoro ntabwo nshaka kubura ibitotsi gusinzira ndakubona utambutse waza no mu cyumba cyanjye nkumva ndimo ndarangira muri ngewe so I don't want to feel that ntabwo nshaka gufilinga gutyo uri murambabaza ntabwo mbishaka ukumva neza so from now on please ufite abagabo benshi wari uziranye nabo genda ubashake ugenda ubane nabo nakubwira ikintu ushaka ugira 100 na miliyoni singushaka singushaka muri iyo singushaka go genda singushaka muri iyi nzu kandi niba ukabwira mama wanjye ko ngewe nawe tuziranye uzaba ari urupfu rwawe turikumvikana
uri kunyumva neza ibyo ndi kuvuga uri kubyumva cyangwa amatwi yawe afitemo ikibazo numva ngo wabwiye mama ko ngiyewe nawe hari ikintu tuziranye kandi ikindi another note singushaka hafi ya Mike ngo wagiye kumusaba icumbi ngo wagiye kumusaba sinzi ibiki singushaka ibi ngibi uri kubona ndi kuvuga usually I don't talk usually ntabwo mvuga usually nkora ibikorwa ubusanzwe n'ibikorwa ngoro siko bimeze so ubu ngubu ndashaka ko uzinga twawe ukagenda ajya muri babagabo wawe bashaka iyo bari shaka nimero zabo nushaka na telefone ndayikugurira ugende ubavugishe ugende mwibanire singushaka no sinzi cyakuzanye sinzi umurozi wakuntumyeho mukobwa umurozi wakuntumyeho mubwire ngo nananiwe narambiwe se wambabari basi ntago mwambi mubwire mbabari ndakwingira ko Tracy mu buzima nzi Mike namwe mwenye n'abandi bantu genda mbabarira ugenda mukobwa mbabarira ndimo ndakuvugisha neza genda nanu mfitenya mbabari she's even crying ntabwo mbimubwira n'ukuri Tracy mbabara nta bandi bantu nzi mu buzima bwacu mwebwe na Mike we na mama mwenyine mbabarira ikabutura naguhaye ndabona ikubereye Tracy wishagiye mu kazi nashaka kugenda nashaka kubanza kunywa icyayi gusa uraberewe za moto nari nashyize hariya hanze niwe nashaka kuziha urazifashe mana we ujye wiyambarira ntuzajya ubibona hafi sibyo ariko reka nkubwire ikintu kimwe ndifuza kugukoresha muri ubu buryo nguhereza amafaranga menshi atagira umubare ubundi nguha agafu uza nuvuga ngo ikintu nawe ibigomba kubanza ngomba kukubwira ahantu hari aho atuye kugira ngo uzamwigire nk'inshuti ndakwereka n'ifoto muri make uziyaranje ku buryo uhura nawe mwigire nk'inshuti mu buryo atazasobanukirwa ntazanamenye ko tuziranye uramenye utazitonda ukavuga ko tuziranye ahasigaye nawe ubwawe iyo mission ni iyawe ibindi ntibindeba ikindeba no kuguha amafaranga ikindi kindeba no kuguha agafu ese ntaguciye mu ijambo uri gushaka kuvuga se muzajye kumuroga nyene yego mana yanjye ndaguha agafu ako kazi numva ntakabasha tuvuge buhoro ndaguha agafu uzagenda umusore urangiza nyine muganire abagabo n'abakobwa reba nako kayobe kawe niki uzagenda nawe umutwara ubwenge urabona se yanyemera nta mushuka bikemera ndakubwiye ngo biziterwa n'imyenda uzagenda wambaye abagabo burya n'abanyantege nke ahasiga ufata agafu nyine akuzimanira kubaze ngo sengura nk'iki n'ibyo ntabwo uzisangiza azagusukira fanta cyangwa se icyunywa cyo ari cyo cyose nawe yisukire urangiza kagafuza bagashyize hano nyine hano ahangaha mu isutiye uzagacobekemo hano gutyo umujijishe namara gushyira icyo kunywa aho ngaho umubwire uti se nyine uzashaka ukuntu ubigenza ku buryo areba hirya cyangwa se agakuruka agasubira mu cyumba cyangwa akajya nyine muri iyo nzu aho ngaho ufate ka gafoto mushyiriraho amasaha ako gafu nzaguha kica umuntu mu masaha 12 agahita apfa ku kanya ku buryo bazahita bagukeka ko ndi buguhende wowe urambwira icyo ushaka ko numva ko kazi karakomeye cyane ngakora n'ibintu yambwira icyo ushaka nase wowe ko wari wabipanze numvaga kuzamagara ubundi amafaranga ni ya mfite ni nk'inda ku mutima ndabizi wahera kuri 1,000,000 ukazamuka ukajya kuri 2 ukazamuka ukajya umva nushaka kugere no muri 3 izo ni nke wenda ni 5,000,000 nakemera nsumva iyo risk nayikora ariko 5,000,000 zonyine nabikora pe wow buryo nkeneye n'amafaranga narize kugiye kunca zirenze ayo ariko rega turi inshuti yaza kuba rundi muntu tutaziranye ni 10 nari kuzigezamo urakoze ko cyo nkundira nte buri abantu bazi ubwenge rero nkunda gukorana nabo wabibonye urabona ukuntu utamvuna ntabwo nakuvuna arahana niwe wa mbere rwose mva rero ngiye kukuzanira ku gafu yewe n'amafaranga
Mwama avance. Avance rwose. Bijyane ariko singuha menshi. Barererere. Ntago najya. Ngohe miliyoni 2 n'igice cyangwa 3. Ariko ntago najya munsi y'ebyiri. Mwama avance ya miliyoni 2. Zose izo ngizo. Erega nawe umenya akazi ngiye gukora. Kari akazi rega ni kabi karagoze ko banamfunga. Ariko se reka nkubaze Liza. Wagenda ukandira miliyoni 2 iyo mission nguhaye ntuyikora. Dufitanye n'igihe tumwanye tuziranye ko tugiranye ibintu. Naguhemye n'iki? Nawe nyine kuko uzi akazi ngiye kugukorera ihangane uzuzize 2 nzabikora neza pe. Sundi uranyi ubikoze ubizi se usonyizeye. Nitekerezaho neza. Kesaho. Uremeye nyaguhe. Nzagakora ukazi ko nzagakora. Ariko nkimara kubikora. Izo 3 zisigaye tuzine. Komana nushaka uwo munsi nge nzaba nzifite gutya nazikuye kuri konte nzifite gutya nushaka nzazigufotora cyangwa uze ujye kumuhereza umaze kuyabona ko nyafite umara kumuhereza kandi uzamakinga shobora kugufasha ka video kugira ngo nizere neza ko wamuhaye kuko mu masaha 12 aneza yago hari uko numvise ku mwuka waheze ko inkuru izahita igenda kandi nose umuto uzamuhaye we ntuwizeye nyine mu masaha 12 azashira numva itangazo ko yakoze nzashyiramo sibyo kugafunza agashyiramo hari ikindi binzabaze nta kindi ibyo biroroshye reka ntuzanira amafaranga n'agafu ariko Liza nyamuneka utazantenguha ntago nagutenguha ariko ubushuti dufitanye numva nagutesha agaciro yazane rwose ahubwo ndahita nyarukira ntago nakira nayo ndabizi ko amafaranga aravuna nukuri rwose ndabyumva ndabikora nyizere. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my... Nyumvira rero ikibazo rero abanyarwanda bagira. Ndabagemuriye mbazaniye amata, nta mafaranga ahari. Uzi ibyo bintu umuntu yabyumva gute? Subu mugenze gute koko. Nakubwiye ko yagiye nta mafaranga ngiye. Ntago wakihangana ukagaruka koko. Nihangana gute se nihangana ntago mwari muzi ko uyu munsi ndi buze. Yabyibagiwe basi. Yabyibagiwe gute se kuki atibagiwe ko agomba gusiga amafaranga? Ntago mbizi. Mise niba bagusize mu rugo harya wenyine? Yego. Niba bagusize mu rugo kuki wumva ko utabibutsa wowe ati hari umuntu uri buzana amata? Habayeho ikibazo agenda atansigiye. Nese wamubwiye akakohereza amafaranga kuri telefone ukama amafaranga n'igende. Nanjye ntago mva rero. Genda uteke zira firiti dusangire. Mwese ndavanga n'umutwe ngende mbunga ndarye kisasi. Ubu kugenda ukagaruka ni ibintu bigoranye. Okay. Muri Teresi yagiye. Ko rero twajyaga duhurira hara kumuhaya nanze nzara kumande ntiriwe nzano mu bipangu byanyu. Imbwa nindira hano muzambuza. Teresi afite akazi yagiye. Mama nawe yagiye. Ninjye mpari. Rero ibibazo byawe na mama wibizana upe babarira amafaranga yawe. Ubwo nk'abandi bazi ko amatava kwigara. Saba. Ntacyo murindi. Amata mbana yakuye epfo. Kure. Sinahazi simuri zikaritsiye. Sinaha. Intere mpo. Okay. Ese ubundi ko mbana zigiye nkubona hano we nkaba ntakuzura kwitanda. Kazina kanje. Kazina kawe witanda. Ako ndi kubwira urugendo zo kugaruka. Nta kibazo ndatahira izina. Okay, twanete. Okay. Nanjye nitwa Kabaya. Kabaya? Mubaya sana. Oya, apana mubaya. Ngende umuntu mwiza buriya. Nuko wenda naye nkubwiye nabi ariko ubutabajya bagusigira. Itariki ndayifata mu mutwe utaha agomba kujya yansigira. Wowe naje sohoka agiye mu kazi ndimubwira ati ayo mafaranga ari. Sibyo? Yego. Ese aniko numva ndashaka gusiga. Kubera amafaranga yawe. Oya, yenda umva nakwikumbiye to. Yego. Ndabishimiye ni byiza. Ni byiza. Ni byiza tugumane. Oya, kuba wankunze ni byiza. Okay, kanze ngenda ariko umubwire. Nagera mu nzu uhita umwaka telefone amamagara, sibyo? Nanjye nkorera umukire. Agari company yanjye nanjye ushobora gusanga bankimbije ngo ndi guhombya company.
ndamwibutsa sibyo yego Tracy rero aha hagiye kuza umugore sibyo ijambo ryose ari buvuge ujye uvuga yego ibintu bya oya ubyibagirwe kuko ni dayimoni nturabona ishitani igenda kuma ntabwo yizi ubu rero nibwo ugiye kuyibona ndagira ngo ngusabe ikintu niba ukunda ubuzima bwawe ijambo ryose ari buvuge uvuge yes akora ibiki se niba ibyo akora ubushinzwe mama mukobwa mwiza inshuti yanjye ni umupatina muri iriya kampani yawe inshuti yanjye urabimenya nagera handa mu gupresenta afitemo imigabane mo hariya mu kabari bishyamo ntuzi myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really